Mbanje kubasuhuza mbifuriza kugubwa neza aho muherereye hose mwe mwahisemo kudukurikira ku rubuga rwacu rwa Digital Wiz Address Score muhawe ikaze. Niba ari ubwa mbere rero ugeze ku rubuga, ibuka gukanda wanditse subscribe kandi no kunzogera kugira ngo ibiganiro bijye bitandukanye tugenda tubagezaho umunsi ku munsi ujye uhita ubibona mu ba mbere. Niba kandi nanone wari usanzwe ku rubuga, ibuka gukanda like kuri iyi video ukoreshe usangize abandi, utange n'igitekerezo muri komanteri kugira ngo bitere motivation kujya tubakorera ibiganiro bigiye bitandukanye by'ubwenge byagufasha kwiteza imbere mu buryo bugiye butandukanye. Kuri uyu munsi rero tujye kurebera hamwe uburyo ushoboye kuguramo amadolari ukoresheje exchange dusanzwe tumenyere abazi cryptocurrency exchange ya Binance. Binance murabizi abantu bazi icyo bita cryptocurrency cyangwa se ifaranga ry'ikoranabuhanga, uburyo rikorwa cyangwa se uburyo rikorerwamo murabizi, ntago waba uri hano utazi Binance. Rero ubushize twaberetse uburyo ushobora kuvana amafaranga kuri Binance ukaba wayashyira kuri mobile money ukayakira ari amanyarwanda. None ubu ngubu rero dufite amanyarwanda tugiye kuyaguramo amadolari. Rero icyo usabwa nta kindi ni ukureba iyi video akantu ku kandi ntagire na kamwe karibuze kugucika. Hano muri Binance yacu dufiteho 0.005 mu ma USDT cyangwa se mu madolari, murumva ko nta n'idolari hano dufite kuri balance yacu kuri total balance USD nta dolari dufiteho. None sasa twe turashaka gushyiraho amadolari, ese turabigenza gute, ese bikorwa gute? Bana natwe cara wige urebe akantu ku kandi. Niba utarabonye video y'ubushize uburyo twavanye amafaranga kuri Binance tuyahindura mu manyarwanda tukayakira kuri mobile money, reba muri video description maze urebemo video twakoze ibisobanura hanyuma ubashe gusobanukirwa. Habaye hari icyo utasobanukiwe neza muri iyi video, andika muri comment utubwire icyo wumva wifuza tukazakugezaho mu biganiro by'ubutaha. Iyo ugiye kubagezaho iki kiganiro, nitwa Nathan, iyi ni Digital Wiz Address Score muhawe ikaze. Mbere na mbere icyo ukora nta kindi, ukimara kwinjira muri Binance yawe urasangamo ijambo P2P cyangwa se urasangamo amagambo menshi ariko tujye kwibandaho kuri ubu ngubu ni iri ryanditseho P2P cyangwa se peer-to-peer, person to person, umuntu ku wundi, niko bishatse gusobanura. Ahangaha uraza uhemeze. Nanone kandi birashoboka ko utarisanga ahangaha kuri unyuriye hano kuri home ukaba ushobora kuza kuri wallet yawe ukaza nanone ukaza kuri sport ukaza kuri sport cyangwa se kuri buy byaterwa sorry ushobora kuza kuri buy urasangamo P2P uje hano kuri buy. Ni wenda uramutse ubuze iriya option ya P2P ushobora guhituza ukemeza hano kuri buy, ushobora guhituza ukemeza hano kuri iri jambo ryanditseho buy iri naryo rirahita ari kujyana ahantu turi buze kugurira ama US dollar. Reka wenda aba ari ryo dukoresha tuze hano. Urasuzuma urebe neza niba witegereza urebe niba hano kuri currency cyangwa se ku mafaranga ariho urwa franc cyangwa se Rwanda ni francs. Nusanga bitarimo uraza uhemeze. Nusanga wenda ni urugero handitsemo USDT cyangwa se amadolari uraza uhemeze. Ushobora gusanga harimo amayero, ushobora gusanga harimo currency zigiye zitandukanye. Hano urahitamo yuwa currency bitewe n'igihugu uherereyemo. Aha ni ukuvuga ni abantu bari Burundi, abantu bari Uganda, ni abantu bari mu Rwanda, ndetse nawe wumva ururimi rw'Ikinyarwanda iyi video ishobora kugufasha kuko ukurikirwa n'abantu benshi bagiye batandukanye mu mpande zisi zigiye zitandukanye. Rero twebwe iyi video turi kuyikora mu Kinyarwanda cyane, tuyikorera abantu bumva ururimi rw'Ikinyarwanda kubera ko rero tugiye kugura amadolari, dufata amafaranga yacu dufite kuri momo tukayaguramo amadolari, turaza
hano kuri banki. Iyo ushaka kugura amadolari ufata amanyarwanda cyangwa se amarundi cyangwa amagandi cyangwa andi currency ukoresha banki uragura, waba ushaka gufata amafaranga ariho amadolari ufiteho ushaka ko uri bwakira amanyarwanda kuri momo cyangwa se ahandi ugakora sale ukagurisha, abari abantu bagurisha aya madolari ubu bakagwereza amafaranga ushaka. Noneho rero twebwe tugiye gukoresha iyi buy birumvikana of course. Noneho twe turashaka gushyiraho idolari rimwe ryonyine. Turashaka gushyiraho idolari rimwe ryonyine kandi idolari turareba idolari rimwe ni urugero tufate urugero kuri uyu muntu witwa Done wenda nubwo ari utunyuguti duto ariko biragaragara wehe idolari ari kuritangira 1,425 n'ibice 89. Ni ukuvuga ngo limit ikintu cya mbere ugomba kwibandaho cyane ahangaha ni limit. Limit ni ukuvuga ngo abari amafaranga bari abuhereho agurisha akugurisha nawe nyine ugiye kugura. Hano urabona limit no guhera ku mafaranga 5,000 ushobora kuba ufite icya 1,500 ukaba ushoboye kuza ukamugurira amadolari. Ubwo wenda uduce turengaho akaza kutubwereza ariko ntago ari buze kujya munsi y'5,000. 5,000 kuzamura akageza ku 1,500 nk'uko muri kubibona hano. Aha kandi twavuze ko twe tugiye gushyiraho idolari rimwe. Uyu nguyu wa heri imiti yiwe ni 2,200 kugeza ku 1,559. Uyu ni 2,200 kugeza kuri 1,223. Rero twebwe dufite amafaranga make turashaka kugura idolari rimwe. Turashaka kugura idolari rimwe niryo dushaka kugura. Reka rero tuze turigure. Icyo dukora rero hano tuhita tuza tukareba iri zina, tukareba payment method akoresha, uburyo mbese bwo kwishyurwa akoresha mobile money, agakoresha Equity Bank. Duhita tuza imbere y'izina rye tugakanda ahangaha handitse buy. Ndakeka hano muri kubibona kandi birumvikana, urahita uza ukande buy. Mwabonye ko limite yiwe ari kandi murabona nanone kandi kantu ugomba kurebaho. Murabona hano ari online, ahangaha nyine baba twereka ko uyu muntu ari online. Ahangaha twabonye ko limite ari uguhera ku 5,000 kugeza ku 1,500. 1,500 rero nibyo bingana n'idolari rimwe ryuzuye ritarengaho n'ibice, ubwo niryo ari gutangiraho, nibyo riri buze kukugeraho. Ariko wenda reka tuze kurenzaho ibice, dufate nk'1,800 araduhereza idolari rimwe n'ibice 21. Ahangaha uhita wemeza, ukimara kwemeza urahita uza ahangaha kuri place order. Ahangaha uhemeze urabanza, ariko nanone mbere y'uko uhemeza uchecking urebe niba payment method wahisemo ahangaha niba ari mobile money cyangwa se ari Equity. Twebwe rero turakoresha mobile money kuko tujye kuyavana kuri mobile money tuyashyira ahangaha twishyura nyine dukoresha mobile money. Turahita tuza ahangaha rero sasa kuri iyi order tuhakande. Aha, ahangaha tukimara kuhakanda turahita tuza nanone twemeze view payment details, dukande next, dukande next. Ok, icyo wibandaho nanone kandi witureba uyu muntu ugiye koherereza aya mafaranga urareba yitwa Dieudonné Ndatimana, nimero yiwe ni iyingiyi. Ugafata rira zina mu mutwe uhituza kuri iyi nimero yiwe ukanda kuri kari akantu kari mu kantu ka mpande enye mu tuntu tubiri twa mpande enye ukagakoraho nyine ukabona ko bibaye copied. Iyi nimero kibaye copied, copy successful. Uhituza ukaza muri diary yawe cyangwa se hariya wandikira ugahita ko uza ukajya kumwoherereza amafaranga
kuri Momo. Tuzugakora paste kuri ya nimero. Warangiza ukajya kumwoherereza amafaranga kuri simukadi ufiteho amafaranga. Murabona ko ahangaha ni kuri Dieudonné Ndatimana. Icyo ukora uhita ushyiramo umubare w'amafaranga nyine nk'ibisanzwe ukemeza. Aha, ibindi ugakurikiza nyine amabwiriza, ugashyiramo umubare w'ibanga n'iki cyose. Mbese ukemeza, bakakubwira ko wohereje amafaranga kuri Dieudonné, bakakwereka umubare w'amafaranga wohereje. Ahangaha rero sasa ikintu uhita ukora, ahangaha ikintu uhita ukora, uhita ufata screenshot y'aka kamesaje. Wamara kuyifata ugahita ugenda ugakropinga kariya mesaje k'amafaranga, ugakorera crop aya mafaranga uhereje n'isa uhereje kuri uyu Ndatimana, ugahita ukora done. Wamara gukora done ugasubira muri Binance yawe. Wamara gusubiramo ukayituza ahangaha handitse Transferred and Notify Sarah. Ahangaha nyine ukamwereka ko amafaranga wayohereje, ukamunotifia cyangwa se ukamumenyesha uyucuruza. Uhita uhakanda, ukimara kuhakanda icyo ukora ushobora kuhituza hariya kuri chat yiwe, warangiza ukaza kuri aka kamenyetso kateranya ahangaha, aha ukakanda. Wamara kuhakanda ukahituza muri gallery ukemeza, ukareba kagafoto wa cropinze akaba kagiye muri screenshot and then DCM, kagiye muri DCM ukagakoraho, warangiza ukahita wemeza confirm. Hasi washaka ukahita wandika ngo done, ukamwoherereza. Hano barakubwira ngo murabona ko ya mafaranga yacu aracyari pending payment confirmation. Hano turategereza gatoya abibone adukonfamingire. Barakubwira ngo never release cryptocurrency before actually receiving the payment. Do not trust anyone who asks you to release. Hano bakakubwira ko utagomba gukora release cyangwa se utagomba kwemera utarabona ko amafaranga wagize yakugezeho, gute amafaranga wishyuye ko yakugezeho. Anga turategereza. Hano ushobora kuhita ko umubwira uti wenda do fast to approve release approve payment please. Wenda anga yamara kubona iriya message akaba ashoboye kugenda ka approving. Reka dutegereze. Iyo atinze murabona ko ushobora kuza murabona aha yowa oda uh-huh.
Urabona is now completed. Leave the clipped order is now completed. View asset. Yes. Already done. Murabona ko ama USDT cyangwa se amadolari tayari yamaze kuba yatugeraho kujeho idolari rimwe. Rero ndagushimiye ho babanye nanjye muri iyi video, ngusaba gusangiza abandi iyi video kuko ni ingirakamaro, ni y'agaciro kuri wowe warebye iyi video kuva mu ntangiriro kugera iso igeze ku musozo. Ngusaba kuguma natwe kuri urubuga rwacu rwa Digital Wealth Address, ukajya uhigira byinshi byanye n'ikora na buhanga. Ciao ciao.